N'ibintu ni byinshi avura n'abarozi abafata gwa mikono. Reka da, ni uwino? Ni uwino, tuhaturanye. None ko Ariko yarimutse, nta nubwo tumubona, ntabwo akunze kuba n'inaha. Ubona babuze abagabo. Mukecuru, uri kugura umuti nawe? Uri kugura ariko urahinga ntiweze, uri gushaka iki? Yashaka umuti wo kugira ngo mbone umugabo. Umuti wo kubona iki? Kamerama, ntukureho rikota. Muze, waje kugura umuti nawe? Naho nezaga, naho nezaga. Muze, uri gushaka umuti nawe? N'uwiki uri gushaka? Yego muvari ko muri kunkamira. Oya, humura muganga, muraho neza. Bimeze bite ko muri kunkamira? Ntojya nkunda umuntu, oya, ntabwo njya mbikunda. Oya, humura, ntacyo. Oya, ntabwo njya nkunda umuntu uza kunkamira mu soko. Niko madamu, uri gushaka ntuza ariko umukozi. Umuti w'iki? Wo gucuruza. Wo gucuruza? None se ntusanzwe ucuruza? Nsigaje abantu batanu bonyine gusa, ngahita mfunga, ubundi nkabaka. Ariko baho uw'ubuntu se? Ni uw'ubuntu. Amafaranga muri Nta mafaranga, nitumara kubona ibyo turi gushaka tuzagaruka. Ubuntu, ntabwo waba uri umutubuzi na mutuburira abantu ngo ufate inzira uje mu soko ririmo abantu bize. RIB ziba zirimo, abagitifu, abakarere. Hano hari abantu benshi batagize gute, batandukanye. Hanyuma ko abaturage baguhururira, ubwo nta burozi uba washyizemo wowe? Njye mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Kuki bano bana bagushungamiriza? Bano bana aba ni Abanyarwanda, ni abana. Kubera iki abenshi twabonaga ubaha imiti nta mafaranga? Ni ukuvuga ngo nguha umuti ukishyura amafaranga igiceri cy'100 cyonyine gusa. Umuti afite, nguhereza umuti ukazishyura ari uko wamajije gukira. Ye? Yego. Ntawakwambura? Ntabwo ujya unyambura. Wanyambura gute nagukijije? Ubugira urambwiye uti umuntu yaranyambuye, nyishyuriza amafaranga, ngendera yakwishyurije, amajije kuyabona, uranyambuye. Uca ugenda yishyura. Ntabwo ndiho niyumvisha ukuntu abantu baguhururira, ubwo wowe nta kantu uba wabashyiriye. Nyine muhagarare. Hano harimo ibiki? Kunyingiriza, muhagarare gutya mbahereza umuti. Ni umuti bari gutanga, umuti. Umuti w'iki? Uruhande rumwe mbahereza. Ngo ni idagarara, ntabwo mbizi, ntabwo nzi ibyo ari byo. Utaba mu murima wawe, nta muntu Madamu, hano harimo ibiki? ukandagiramo. Bazaba ngo ni umuti bari gutanga. Umuti ngo w'ibiki? Ntabwo mbizi. Uyu mugabo nibyo arimo gukorera? Iyi ngo Oya da. ngo ni amarozi, ngo batazamwabura, niko ari kubivuga. None uyu ni umuvuzi gakondo se? Ni umuvuzi wa gihanga. Ni uwino? Ni uwinaha. Uramuzi? Reka da. Turamuzi twese, ni umuvuzi wa gihanga. Aravura bamuroze, ibirozi arabivura, inyatsi akazivura, n'ibintu ni byinshi avura n'abarozi abafata gwa mikono. Reka da, ni uwino? Ni uwino, tuhaturanye. None ko Ariko yarimutse, nta nubwo tumubona, ntabwo akunze kuba n'inaha. Ntabwo ari uwino? Ni uwinaha, ariko tumubona rimwe na rimwe. Oh, none ubwo ari gutanga ngo imiti y'ibiki n'ibiki? Ubu ari gutanga abahingaga ntibeze, abarara barotaguzwa, nizo miti ari gutanga. Ababuze abagabo, nizo miti ari gutanga. Ubona babuze abagabo. Mukecuru, uri kugura umuti nawe? Uri kugura? Ndi kureba uko bimeze. Ntaberaga ubuntu, bakira bakamwishyura. Oya, genda. Ni ubuntu, nta n'igiceri cy'100 baka. Iyo ukize uraza ukagira gute, ukamuhimurira amafaranga mwavuganye. Oya da. Ni ubuntu. Nawe niba ufite ikibazo uramuhamagara agufashe kabisa. Nimero urareba iri muri screen yawe, uyihamagare, ikibazo icyo ari cyo cyose aragufasha. Inyatsi arazivura, byose byose. Uwo muhamagare, fata izo nimero ziri muri screen yawe. Bari ibihato ngo amarozi. Reka da. Abantu bashaka uwo muti bose Ukagenda amaye. Mwishakira ibintu mbashiriramo mwese. Niko. Yego, urahinga ntiweze. Uri gushaka iki? Yashaka umuti wo kugira ngo mbone umugabo. Umuti wo kubona iki? Kamerama, ntukureho rikota. Ngo umuti w'ikima? Wo kugira ngo mbone umugabo. Urashaka umugabo nawe? Bwite. None se ubu wizeye ko uyu muganga ari buguhe uwo muti? Iyi ndabyizeye. Asanzwe agenda muri rino soko? Ni rimwe na rimwe. Cyamaye nka data. Uze, waje kugura umuti nawe? Naho nezaga, naho nezaga. Ntabwo weza. None se ubu ufite icyizere kuri biri bugende neza? Bashaka ikintu muherezamo umuti. Iki? Wakwiba inka yawe yagenda ako kanya agahita ayigarura. Yego, si nguyu se? Waje kugura umuti nawe? Naje kugura umuti. Ufatira iyo shusho shanu barabyaburaga. Buretse gato ndavugana n'uyu muganga nyuma. Nkwibutsa ko nimero iri muri screen yawe wamuhamagara mukavugana akagufasha ku kibazo icyo ari cyo cyose, kandi turagushimira wowe wabanye natwe ukuri subscribe. Ciao ciao.